Yemwe bene data, amakuru yanyu, amakuru yo kwirirwa, amakuru y'umuryango, abari kundeba bose ndabifuriza wa gatatu mwiza, cyangwa se umunsi mwiza. Bene data, uyu munsi nifuje kuganira namwe mu by'ukuri ndizera ko muri weekend twavuganye, ariko buno Imana yabaye ngombwa yuko yongera kumpereza message kugira ngo ngaruke mbane namwe ahangaha. Rero mbere ya byose ndabasuhuza mbifuriza amahoro, mbifuriza kuzabona ubwami bw'ijuru, ariko sinababesha, ubwami bw'ijuru birasaba kubuharanira. Ubwami bw'ijuru ni ukubuharanira. Rero mbere ya byose, mbere yuko dusoma message Imana yaduhaye, reka tubanze dusenge. Data wera, Mana yacu, Mana idukunda, twongeye kugushima, twongeye kuguhimbaza. Mana turagushimira yuko wakomeje kubana natwe, tukaba tugihumeka umwuka wazima, izina ryawe rihabwe icyubahiro. Mana ndagushimira ko wongeye kumpereza amahirwe yo kubaho, nabo ukaba wongeye kubahereza amahirwe yo kubaho, izina ryawe nirihabwe icyubahiro. Ni ukuri Mwami, hari benshi barwaye bafite ibibazo bigiye bitandukanye, ariko Mana twebwe waturinze, ukomeza kuturinda mu bwiza bwawe. Mana habwe icyubahiro mu isi no mu ijuru abatakuzi bakumenye. Ngaho Uwiteka Nyiringabo, Mana igira neza, ngiye kugaburira ifunguro ryawe Data. Ndagusabye Mana, ntaba ari njyewe uvuga, ntaba ari njyewe utanga ijambo, ahubwo wowe uzubane natwe Data. Waravuze ngo urimo urakomanga ku rugi ngo uwemera agafungura urugi uzinjira wicarane nabo musangire. Ngaho Mana ndaguhamagaje muri aka kanya ngo usangire natwe Nyagora ku ngoma. Iri jambo tugiye gusoma Mana rihindura ibyanze guhinduka muri twebwe. Iri jambo tugiye gusoma Data wera rigire icyo rihindura kuri aba bantu Mwami. Uwiteka ndagusabye Mana ukomeze ubane nanjye kandi uganze. Mana ari wowe utegeka, ari wowe uganza Mana. Bigusabye mbyizeye kandi nize kuri Imana ishobora byose. Ni mu izina ryawe Yesu Kristo, amena. Yesu ashimwe bene data. Ya ndumva agakobwa kanjye kari kurira, ariko reka nkazane, ndabizi ko gashaka kuza ahondi. Reka nkazane, asigaye mu kanya gato ndaje.
Buzuri. Yesu ashimwe bene data, mwakoze ha mukuri, mwakoze kundindira. Imana ibahereze umugisha. Iyo umuntu ari umubyeyi ntago babyoroshe bene data, ntago babyoroshe umwana bashaka kumbi ruhande kugira ntimugire ngo ndi kubabesha. Nguyu mukobwa wanjye bari gukora akazi. Say hi, say hi, say how you doing, say how you doing, say how you doing. Ya nawe arabasuhuza bene data. Ntago biba byoroshye nk'umubyeyi gukora umurimo w'Imana, ntago biba byoroshye, ariko byose biraryoha. Hari ukuvuga ijambo ry'Imana, hari ukurera abana, byose biraryoha, kubera ko ijambo ry'Imana ravuga ngo abana ni umwanda uturuka ku Uwiteka, abana ni impano Uwiteka baguhaye, nk'uko umutware umuntu amuhabwa n'Imana n'umugore mwiza umuntu akamuhabwa n'Imana. Izo ni impano Imana ibiduhaye, tugomba kwitaho, tugomba kuzifata neza. Nta kuntu twafata impano y'umugabo, nta kuntu wafata impano y'umugabo aguhaye neza, cyangwa se inshuti yawe, cyangwa se umubyeyi, umuntu uwo ari we wese uguhaye impano ariko yagera ku mpano y'Imana ukananirwa kuyifata neza, ni ikibazo. Ariko impano Imana yaduhaye tugomba kuzifata neza. Ubwo rero mbere ya byose ndabashimira ku muntu wese ufata ino video akayisheringa, cyangwa se akaba yarasherinze n'izindi. Imana ibahereze umugisha. Nk'uko nababwiye, ntabwo ari ukuvuga wenda kugira ngo bampembe, wenda ngo nusherenga video barampemba, cyangwa se Isabella no mama ntago babyoroshe kabisa. Bene data, ntago babyoroshye nk'uko nabivuze, ariko munyihanganire rwose, nk'ababyeyi barabyumva. Uwo bibangamira rwose yihangane, ariko nk'uko nababwiye, nk'impano z'Imana tugomba kuzitaho. Rero mu by'ukuri ndabasuhuza, kandi nk'uko nabivuze, ndashimira buri wese washerenze video, ndashimira buri wese washizeho komenti atwongera imbaraga. Ubona bitagenda neza akabivuga, Imana imuhereze umugisha, ibahereze umugisha. Kubera ko burya iyo umuntu akoze ikosa, umuntu mugenzi wawe akakubwira, umenya naho gukosora, umenya nuko wabyitwaramo, aho kugira ngo njye mbabwira amakosa gusa. Ni ibintu biba byibabaje, ntago babyoroshe, ariko turiho kugira ngo duhugurane. Ngo rero uramutse ubonye nakoze agakosa rwose, wambwira Imana yaguhereza umugisha. Ibirenze ibyo rero, uyu munsi Imana yampaye message cyo kuranari nyimaranye igihe, ariko byabaye ngombwa yuko nyitanga uyu munsi bene data. Rero ndifuza ngo ubashe kugira gute kunyumva, cyangwa se wumve Imana. Ntaba ari njye wumva, kubera ko unyumvishe ntacyo nakumarira, ariko Imana ifite icyo yakumarira. Rero Imana iguhereze umugisha. Tujye gusoma muri Matayo igice cya 24. We are going to read in Matthew chapter 24. For somebody who don't speak in my language, I am going to talk about in my language, but you are going to read in Matthew chapter 24. So if you can hear me or hear my voice,
I'm not here for talking about something else or anything else, only about God. So if you see me on the video, because so many people ask me if, what am I talking about? You know, every time you put a video, but we don't know what you're talking about. I'm sorry, guys. I am preaching, but I like to preach in my language. Maybe one day I will come here to preach in English. But so many times I like to talk in my language because that's the way I feel comfortable. I feel really comfortable. But if you really want to read it, it's Matthew chapter 24. Those whole chapter is all about what we're going to read. And God will bless you. Thank you so much. Yeah, kubantu rero batazi icyongereza na ndi gusobanura abantu bavuga icyongereza. Bene data ntimubibona ko ari ubwirasi, ntago runo rurimi twaruvukanye, ntago twaruvukanye, ariko n'abantu ba hano bavuga ururimi cyangwa se n'abaturuka mu yindi state cyangwa se n'abandi bari mu bindi bihugu baba bumva kumva bashaka kumva message ubwo runo ntago twabima. Nubwo bwose ngiye kuvuga mu Kinyarwanda, ariko hari abantu babashaka no kumva mu Cyongereza. Ubwo rero Imana nibishaka kabikora, izazana umuntu uvuga Icyongereza, njye nsoma mu Kinyarwanda, nawe atranslate mu Cyongereza kugira ngo nabo ubutumwa bubagereho. Mu gihe rero bitari byaboneka, nibyo nari ndi gukora. Murakoze. Tujya gusoma rero muri Matayo igice cya 24, umutwe w'amagambo uravuga ngo ibyerekeye kurimbuka kwa Yerusalemu no kugaruka kwa Yesu. Bene data, ibyerekeye kurimbuka kwa Yerusalemu, twavuga ngo ibyerekeye kurimbuka kwa Inosi. Haleluya. Yerusalemu tuhafate nka Inosi no kugaruka kwa Yesu. Haleluya. Reka dusome, mwihangane, ni igice kirekire ariko turagerageza kwihuta. Nanze kubicamo kubera ko nshaka ngo mwumve message clear, mwumve nta ugabanya, nta nuwongera, ijambo ry'Imana ni rizima. Haleluya. Reka rero dusome. Aravuga ngo Yesu asohoka mu rusengero akigenda, abigishwa be baramusanga bashaka kumwereka imyubakire y'urusengero. Arababwira ati, ntimureba ibi byose, ndababwira ukuri yuko ahatazasigara ibuye rigeretse kurindi itajugunywe hasi. Haleluya. Imana yarababwiye ati, irababwira ati, ntimurebe ibi byose, ndababwira ukuri yuko ahatazasigara ibuye rigeretse kurindi ritajugunywe hasi. Haleluya. Yicaye mu musozi wa Elayono, abigishwa baza ahari biherereye baramubaza bati, tubwire ibyo bizaba ryari, n'ikimenyetso cyo kuza kwawe niki, n'ikimperuka y'isi nikihe. Bene data yaricaranye n'abantu abubaka urusengero, ariko noneho baramubaza ngo ibimenyetso bigaragara mu kuza kwawe ni ibihe, niki kigaragaza yuko uzaba ugiye kuza. Rero reka dusome uko Yesu yabasubije. Yesu arabasubiza ati, mwirinde hatagira umuntu ubayobya. Haleluya. Iki nicyo cya mbere yabasubije. Yaravuze ngo mwirinde hatagira umuntu uwari wowe sagira gute ubayobya. Bene data, muri iyi minsi hari kwaduka abahanuzi b'ibinyoma, muri iyi minsi hari kwaduka abantu batanga ijambo ry'Imana ariko bakaritanga uko Imana itari bahaye. Ariko bene data, naje kubabwira ngo mwirinde, nkuko Yesu yababwiye ati mwirinde, kubera ko mu minsi y'imperuka mbere y'uko nza hazaza abahanuzi b'ibinyoma, hazaza ibintu, mbese mwirinde abavuga Imana batayivuga mu kuri no mu mwuka. Bene data, ejo bundi nabonye umuntu ushigikiye ko umuntu ashobora kujya mu rusengero akambara ubusa, you know, akambara akantu ka mini ngo rwose, you know, ni ibintu twagezeyo. Bene data, ariko ndabatangariza yuko ese ijambo ry'Imana nikiri bivuga. Murebe, musome Bibiliya neza, kubera ko ndagutangariza ko iki gitabo kizageraho kigafungwa. Haleluya. Kizageraho kigafungwa, kandi Imana irashaka ngo ugikoreshe mu gihe ugifite. Bene data, iki gitabo ntagari cyo kuryamana, ntagari igitabo cyo kuryamana ngo ugishyire mu varisi yawe ugicecekere. Iki gitabo Imana yarakiguhaye kugira ngo ugisome.
wagisomye rero wamenya ngo abo bahanuzi b'inyoma barabaye barahari cyangwa ntago bahari. Ariko bene data ndagutangariza yuko Satani ari gukora amasaha 24 ari gukora kandi akoresha mu bantu, kandi nabo bari kuza mu shusho ry'abana b'Imana bakaza bavuga iby'Imana itabahaye, banagerageza no gusoma ijambo ry'Imana ntibaritange nk'uko riri. Rero bene data, Imana iravuze ngo Yesu arabasubiza ati mwirinde hatagira umuntu ubayobya. Haleluya, ngo mwirinde hatagira umuntu ubayobya. Niba uri umwana w'Imana ukawinyumva, gerageza ufate Bibiliya yawe neza usome. Bene data, kuri YouTube, ku mateleviziyo, umva hariho ibintu byinshi, ariko bene data mugerageze mufate umwanya muspendinge n'Imana, mumenye icyo Imana iri kuvugana namwe. Ku murongo wa gatanu haravuga ngo kuko benshi bazaza biyita izina ryanjye bati ni njye Kristo, bazayobya benshi. Haleluya, ijambo ry'Imana riravuga ngo kuko benshi bazaza biyita izina ryanjye bati ni njye Kristo, bazayobya benshi. Imana igutangarije yuko mbere yuko aza, haleluya, mbere yuko Imana iza, abantu benshi bazaza biyitirira Yesu, bazaza bitirira izina rye, bazaza bambaye ishusho ye, bazaba bameze nk'abamarayika. Bene data, ni mubabona abo bantu ni mukazabakurikira. Haleluya, mukurikize icyo Imana ivuze. Imana yavuze ngo bazaduka benshi, hazaba abahanuzi b'ibinyoma, hazaba abapasiteri b'ibinyoma, hazaba ababyeyi b'ibinyoma, mbese hazaza hari ibintu by'ibinyoma by'ibinyoma. Ariko bene data, ijambo ry'Imana avuga ngo tuzashishoze. Haleluya, tuzashishoze, tube maso, nta abo bahanuzi b'ibinyoma byari byo byose. Y'Imana iri kumwe nawe ikwereka umuhanuzi w'ibinyoma n'ubukuri. Haleluya, njya nkunda kubahereza mu gihe cya Mose na Farawo. Mose yafashe inkoni yashyira hasi, noneho na ba Farawo n'abakonikoni ba Farawo, bene data batemeraga Imana batayisengaga, bashyira hasi inkoni zabo. Haleluya, Satani azashyiraho hasi ibisa n'iby'Imana ariko bitari iby'Imana. Ariko Imana iratubwiye ngo tube maso, mu gihe Yesu atazaba agarutse, Yesu azaba agiye kugaruka, hazaba abahanuzi b'ibinyoma. Haleluya, kandi ndagutangariza yuko batangiye, bene data batangiye. Mube maso, murebe neza, nabo bahanuzi b'ibinyoma bazaza biyitirira ijambo ry'Imana, bazaza biyitirira Imana, abo bantu muzabe bikefo bene data. Kuko Imana niramukije, ikaramukije isi yose izarebera icyarimwe, izamurebera icyarimwe. Ntabwo muri se azasigara ngo soranje ari umureba wenyine, ntabwo soranje azamureba wenyine ngo njyewe ndebe, ngo njyewe nsigara. Oya, haba umunyabyaha, haba umukiranutsi, uwo ari we wese azarebera Imana icyarimwe. Uzaza rero yitirira izina rye, yitirira ngo ni Imana, yitirira ngo ni Yesu Kristo wagarutse, kandi ukabona state imwe irabimenye indi ntibimenye, kabona wowe urabimenye ariko undi ntabimenye, uzamenye ko ari iki, ari bya binyoma Imana iri kutubwira. Reka dukomeze. Umurongo wa gatandatu aravuga ngo muzumva iby'intambara n'ibihuha n'impuha z'intambara, mwirinde mudahagarika imitima kuko bitazabura kubaho, ariko imperuka izaba itaraza. Haleluya, hazaba intambara, hazaba ibihuha byayo, ariko ni umutima wanyu, mbese ntimuhagarika umutima ngo mwumve mufite ubwoba, ahubwo wowe shakisha. Haleluya, shakisha Uwiteka bene data, ngo bizabaho. Ngarika icyo gihe ngo Yesu ntago azabageze gute, ntago ari icyo gihe Yesu azabageze gute aje. Ku murongo wa karindwi haravuga ngo ishanga rizatera irindi shanga, n'ubwami buzatera ubundi bwami, hazabaho inzara n'ibishitsi hamwe na hamwe. Ariko ibyo byose bizaba ari itangiriro ryo kuramukwa. Haleluya, tugomye dusome ngo ubwo nibwo bazabagambanira ngo mubabazwe, ndetse bazabica, muzangwa n'amahanga yose abahora izina ryanjye. Haleluya, uyu murongo wa cyenda iravuga ngo ubwo nibwo bazabagambanira ngo mubabazwe, ndetse bazabica, muzangwa n'amahanga yose abahora izina ryanjye. Ibi birabwirwa abana b'Imana. Abana b'Imana muri iki gihe bazarenganwa,
ndetse bamwe bazicwa haleluya bazicwa nkuko ijambo ry'Imana rivuga ngo bazabica babahora iki babahora izina ryanye bazatwica baduhora Imana ariko mugenzi wanje wowe uri kundeba aho kugira ngo imfe ndiho ndi guhorwa nuko nibye ndi guhorwa nuko nasambanye ndi guhorwa nuko nakoze ibyaha bigiye bitandukanye byarutwa yuko nicwa ndi kuzira ijambo ry'Imana haleluya ndi kuzira uwambambiwe ndi kuzira wa wundi witanze ku musaraba azira ibyaha byanjye kuberako nubwo banyica ijambo ry'Imana riravuga ngo muza ntimugatinya bica umubiri haleluya ngo badashobora kwica ubugingo nubwo batwica ariko dufite Yesu zatuzura haleluya nubwo bakwica ariko ukabona ubwami bw'ijuru rero muri ibi bihe mbere yuko Yesu aza ngo bazabahora izina ry'iki ry'Uwiteka Imana ariko bene data navuze ngo aho ngo ijambo ry'Imana ravuga ngo muzatinye abica umubiri haleluya ariko badashobora kwica ubugingo reka dusome ngo bazabagambanira reka twonge dusome ngubwo nibwo bazabagambanira ngo mubabazwe ndetse bazabica muzangwa n'amahanga yose babahora izina ryanjye tuzangwa haleluya tuzangwa wowe wemera Imana wowe wemera Imana wakiye Yesu nk'umwami n'umukiza hari igihe kizageraho bakakwanga baguhora izina ry'Imana ariko uzihangane ngo bazabagambanira bangane bazagambanirana bangane haleluya ngo nabahanuzi benshi b'ibinyoma bazaduka bayobye benshi haleluya ngo nabahanuzi benshi b'ibinyoma bazaduka kandi abahanuzi bazayobya benshi ndagutangariza yuko satani ari gukora 24 hours bene data hari yerekwa Imana yanyeretse irangije irambwira ngo ngende umbwire ubwoko bwayo ngo mbe ko satani n'abamarayika be bari gukora amasaha 28 abanje abana banje intama zanje ziri hehe haleluya ese waba hari ibyo uri kujyamo bitabangamiye Imana bene data ndagutangariza yuko iby'isi bizashirana nayo ariko ijambo ry'Uwiteka rizahora iteka ryose haleluya nta kizahindura ijambo ry'Imana nta kizahindura kuvuga ngo bene data ijambo ry'Imana riveho ariko hano baratubwiye ngo hazaduka abahanuzi b'ibinyoma benshi cyane haleluya benshi cyane bene data ngo kandi abo bahanuzi bazayobya benshi Imana iguteguje bitari byakugeraho ariko bene data icyagusobanurira ubuhanuzi bw'ibinyoma n'ubuhanuzi bw'ukuri ni ijambo ry'Imana niryo ryonyine ryagufasha kumenya abahanuzi b'ibinyoma n'abatarabinyoma bene data hari ukuntu nashatse gufunguza umurongo kugira ngo tujye dusengeraho nasengeraga ahantu bene data sengera ahantu kandi mpakorera umurimo w'Imana kwa bino biri bya telefone apana mu rusengero ariko noneho biba ngombwa yuko Imana inyemerera gufunguza umurongo wayo kugira ngo tubashe kubwirizanya ukuri tubashe kwamamaza amahanga iby'Imana ishaka haleluya noneho mbwira uwo muntu twasenganaga ndamubwira ati ngiye gufunguza umurongo ariko noneho rero nabashaka kugira gute kubanza nakubwira manza namubwira nk'umukozi w'Imana twakoranaga arangije arambwira ati subundi ugiye gufunguza uwo murongo hari aho bakecuru bakeneye ubuhanuzi none wowe ntabwo uri umuhanuzi haleluya ngo none wowe ntabwo uri umuhanuzi ngo none ngo bizagenda gute bene data mwihangane umwana ndumva yanze oya ntukababare nibona yanze ntukababare haleluya ntukababare ore Espera. Espera aquí que te veo.
ihangane bene data ntabwo biba byoroshe ariko noneho ukuntu byagenze no kuvuga ngo uyu mukozi w'Imana twakoranaga yarambwiye se ni gutugiye gufunguza umurimo w'Imana kandi wowe nta guhanura uzababwira iki haleluya ariko noneho nanjye ndamubwira ati njyewe ntago ndi umuhanuzi nta nubwo nshaka no kubawe ariko ikintu nzakoresha ni intwaro nagakono uwiteka yampaye bibiliya bene data ndamubwira ngo uzashaka ubuhanuzi aho kugira ngo ngende manuri ibinyoma ngende manuri by'Imana itambwiye haleluya ngo mvuge Imana iravuze nta itavuze nagira gute navuga ijambo ry'Imana nagiza nkigendera ubyumva akabyumva utabyumva akabireka rero bene data naje gufunguza umurongo ntago byari byoroshe ariko ndababwira ngo hari abahanuzi b'ibinyoma hari abantu bavuga ngo Imana iravuze itavuze hari noneho nabakoresha ijambo ry'Imana bakarikoresha ariko bakayikoresha nabi haleluya rero bene data niyo mpamvu mbihanangiza gusoma ijambo ry'Imana mumushize amanga haleluya mushize amanga musome mutisomeshejwe mukore mutikoreshejwe kuko niba satani ari gukora amasaha 24 kugira ngo njewe nawe akurwanye aturwanye bene data natwe nk'abana b'Imana tugomba kugira gute guhaguruka gusa ijambo ry'Imana riravuze ngo nabahanuzi benshi b'ibinyoma bazaduka bayobye benshi rero mube maso kugira ngo babahanuzi b'ibinyoma batazabanoboramo amaso maze tugeze ku murongo wa 12 ngo maze kuko ubugome buzagwira urukundo rwa benshi ruzakonja haleluya muri icyo gihe bene data urukundo rwa benshi ruzagira gute ruzakonja urukundo rwa benshi ruzakonja wa wundi wakwangaga akwange bitewe n'ijambo ry'Imana akwange bitewe n'uko ukora umurimo w'Imana icyo gihe urukundo rwa benshi ruzakonjwa bene data rero mube maso nimuvuge ngo umwana w'umuntu ankunde haranira gukundwa n'Imana kuruta gukundwa n'umuntu ureke guhanura ibinyoma ngo nukugira abantu bagukunde bene data kubera ko bazagukunda ariko iby'isi bizashirana nayo rero haranira gukundwa n'Imana kuruta gukundwa n'abantu haleluya reka dusome 14 haravuga ngo kandi ubu butumwa bwiza bw'umwami buzigishwa mu isi yose ngo bube ubuhamya bwo guhamiriza amahanga yose nibwo imperuka izahera ko ize bene data muri kumva message ushobora kujya mu rusengero bakakwigisha iyo ni message ushobora kujya kuri YouTube ni message mu Rwanda byari bikomeye aho tutabasha kujya kuri YouTube ngo buri muntu wese ajye kuri YouTube ariko ubu ngubu byaroroshe n'umwana ufite imyaka 14-15 aba afite telefone haleluya rero ntacyo uzireguza imbere y'Imana ariko Imana ikigushakaho irashaka ngo uhinduke bene data uhinduke witegure kugira ngo umwami Yesu Kristo nagaruka azasanga ugize gute witeguye ku murongo wa 15 haravuga ngo ariko ubwo muzabona ikizira kirimbura cyahanuwe n'umuhanuzi Danieli gihagaza hera ubisoma abyitondere icyo gihe abazaba bari Yudaya bazahungira ku musozi n'uzaba ari hejuru y'inzu ye kuzamanuka ngo atware ku bintu byo mu nzu ye n'uzaba ari mu mirima ye kuzasubira imuhira ngo azane umwenda we abazaba batwite nabonsa muri iyo minsi bazabona ishano haleluya muri icyo gihe tuzaba turi kubabazwa bene data muri icyo gihe tuzaba duteguye twiteguye uwiteka tuzababazwa haleluya kandi Imana yatubwiye ngo icyo bazaba baduhora ni ijambo ry'Imana n'ukuri wamenye haleluya icyo gihe hazamenyekana babandi babivugisha umunwa na babandi babyakiye hehe ku mutima wabo
abo bantu uko ari babiri baratandukanye. Murabe mwumva bene data. Hano kuri 19 haravuga ngo abazaba batwite nabonsa muri iyo minsi bazabonishana. Imana izaturinde gutwita muri iyo minsi, Imana izaturinde konsa muri iyo minsi. Urumva hazaba hari inzara, harazaba bibabaje bene data, ariko Imana izaturinde muri iyo minsi. Umurongo wa 20 havuga ngo namwe musenge, musengere kugira ngo guhunga kwanyu kutazabaho mu mezi y'imbeho cyangwa ku isabato. Haleluya. Ngo muzasenge cyane. Nge nawe tuzasenge kugira ngo muri icyo gihe ibyo bibazo bizaba bihari ntihazaba imbeho. Haleluya. Ntihazaba imbeho bene data, ngo kandi ntihazabe ku munsi w'isabato. Bene data muri iki gihe abantu bari kwitiranya icyumweru n'isabato. Ntabwo njajinga abantu basenga ku cyumweru, nta nubwo njajinga abantu basenga ku isabato. Ariko igihamya, ese ijambo ry'Imana rirakubwira gute? Niba ryarakubwiye ngo senga ku isabato, ugomba gusenga ku isabato. Niba ari isabato Imana iyubahiriza bene data, ndetse ikabitwibukije ko tugomba gusenga kugira ngo muri iyo minsi tuzaba turi kubabazwa, muri iyo minsi tuzaba dufite ibigeragezo, ntibizabe ku munsi w'isabato, bisobanuye Imana irashaka ngo iracyahereza agaciro. Iracyahereza agaciro umunsi w'isabato. Bene data, nagerageje gusoma Bibiliya, ntago ndasoma aho bavuga ngo Sunday. Ntago ndahasoma, nuhabona ukabuhabonye mu jambo ry'Imana uzazunoshereho, asigaye rero mbimenye, ariko sindabimenya. Haleluya. Abantu bavuga ngo nganga amategeko y'Imana yarahindutse. Ijambo ry'Imana rirambwira ngo Yesu ntago yaje gukuraho amategeko, ahubwo yaje kugira gute? Kuyakomeza. Hari abantu usanga ari ibibazo, ugasanga se ngo ni he ugomba gusengera, niki niki. Ijambo ry'Imana avuga ngo ujye usenga ku isabato. Numwanya wawe kugira reka gufata ugureka gufata isabato ngo uyitiranye n'icyumweru, reka gufata icyumweru ngo ukitiranye n'isabato, kubera ko n'Imana ntago yabyitiranyije. Ntago ari cyo kiganiro turiho, ariko niba uri umwana w'Imana ukumva Imana yubaha isabato, nawe ugomba kuyikurikiza nk'uko nayo iyikurikije. Iravuga ngo muri icyo gihe namwe musengere kugira ngo guhunga kwanyu kutazabaho mu mezi y'imbeho cyangwa ku isabato, kuko muri iyo minsi hazabaho umubabaro mwinshi utigeze kubaho uhereye kuremwa ku isi ukageza none, kandi ntuzongera kubaho. Ngicyo gihe tuzababazwa. Haleluya. Azaba ari ibihe bigoye tutigeze kugira gute? Kubaho. Haleluya. Bitigeze kugira gute? Kubaho bene data. Ntabwo iyo minsi izaba isanzwe. Ariko se kubera ibyo utanatekereza, wenda ngo uvuge ati ariko se ko corona yaje ikazunguza isi yose, umuperezida ikamugeraho. Haleluya. Ikamugeraho, babandi bafite ibyubahiro byose, bafite ibyubahiro bahora bambaye amakoti nyine bayafunze, ikabageraho ntibabone icyo babona. Bene data, aho ntiwanatekereza ko ari iyi minsi, ubizi utese. Ntabwo mbabwire ko ari iyo minsi, ariko Imana iravuze ngo muri icyo gihe abantu bazagira gute? Bazababazwa. Azaba ari intuza, azaba ari iminsi iteye ubwoba, azaba ari iminsi mibi bene data, ariko ijambo ry'Imana riravuga ngo bizaba, ariko ntago bizongera kubaho ukundi. Haleluya. Bizatugeraho, ariko ntago bizongera kubaho iki ukundi. Kadusome umurongo wa 23 uravuga ngo icyo gihe umuntu nababwira ati dore Kristo ari hano, nundi ati ari hano, ntimuzabyemere. Haleluya. Ijambo ry'Imana riravuze ngo nibakubwira, bakaza bakukubwira ngo ngo Kristo ngo twamubonye hariya, oh Yesu twamubonye hariya, oh Yesu twamubonye, ntuzabyemere. Imana iguhishuriye ibanga, irakubwira ngo ntukazabyemere. Abakubwira ngo Yesu ari aha, Yesu ari hariya, Yesu arazi, ngo tumukurikire, ntuzabyemere bene data. Ntuzabyemere, kubera ko Imana niza tuzayirebera icyarimwe.
mwisi hose, mu Rwanda, muri Amerika, Asia, wherever, ahantu hose tuzamurebera icyarimwe. Rero nibakubwira ngo Yesu yarayaje none uyu munsi turagiye. Bene data hari ibintu bibabaje. Muri 2011, 2012, nabonye hano muri Amerika hari umuntu waje yitirira Yesu. Araza yitirira Yesu. None ikimenyetso bari kwishiraho ni gatandatu. Bashiragaho nk'amatatu, you know? Abantu ni twishiraho nibintu, tubanze turebe se bino bintu biturutse he. Rero iyo wasomye ira ino bibiri ukayifashisha, ntago bari kuba bishizeho icyo kimenyetso. Ariko nkatwe tugeragaza gusoma bene data, tugera kumenya ibihishwe tukabimenya. Haleluya. Yuri mumyi ugendesha gakoni, ugenda ahantu hose. Ariko ufite amaso urarebe. Ikibazo rero, Imana iratubwira ngo dufite amaso ariko ntago tureba. Dufite amatwi ariko ntago twumva. Dufite iminwa ariko ntago tuyikoresha bene da. Dufite n'amaboko ntacyo dukoresha. Ariko noneho bene data, ndabihanangiriza gusoma Bibiliya. Ndabihanangiriza mwaka byaramwe. Dore ko Satani yaduse ashaka gushiraho ayandi ma Bibiliya ngo bashaka guhindura ijambo ry'Imana. Bene data, mugerageze niyo batwaka zino Bibiliya, ariko Bibiliya ikaba mu mutima kandi Imana itanga ubwenge butameze nk'ubwo abana b'abantu. Rero bene data, musome. Icyo gihe yaradutse aravuga ngo Yesu arashe, ngo niwe Yesu. Ntabwo yavuze ngo Yesu arashe, yaravuze ngo niwe Mesiya. Araza abantu umva bandikoho gatandatu, uramubare. Hari abamaze kuwishyiraho yababeshe ngo ni Yesu, ariko kubera ko batari barasomye bawushyiraho. Rero bene data, namwe mube maso, Imana ibateguje bitaraba, kugira ngo nibiba uzamenye ngo wowe cyagenda numvishije bivuga gutya, cyangwa cyagenda nasomye bimeze, kugira ngo uzamenye uko witwara muri icyo gihe, kugira ngo mubazaba bararimbuka, abazaba bazarimbuka ntukazaboneke muri icyo gitabo, ahubwo uzaboneke mu gitabo cy'ubugingo. Nibyo nkwifuriza. Twari tugeze ngo iyo minsi iyaba kadusome. Icyo gihe umuntu nababwira ati dore Kristo ari hano, n'undi ati ari hano, ntimuzabyemere. Ababwiye ngo ntimuzabyemere bene data. Haleluya. Ngo kuko abihita Kristo n'abahanuzi b'ibinyoma bazaduka bakora ibimenyetso bikomeye n'ibitangaza kugira ngo babone uko bayobya intore niba bishoboka. Bazakoresha uko bashoboye bose bene data. Uko bashoboye bazagerageza kukandamiza abana b'Imana. Kandi ijambo ry'Imana rirakomeje riraduhishuriye abo bantu bazaza biyitirira bambaye ishusho nk'abamarayika, bambaye ishusho ry'abapasiteri, bambaye ishusho ry'ababishopu. Haleluya. Baze babwirize. Muri icyo gihe uzabona ni bishop kanaka, ubwo yabivuze reka wakurikiza ijambo ry'Imana wakabyaramo. Ijambo ry'Imana riravuze ngo ntuzabyemere. Abahanuzi b'ibinyoma bazaduka, niko Imana iri kutubwira. Kandi ndikubwira yuko Satani ari gukora 24 hours, ari gukora bene data. Maze kubona nk'abantu bagera muri batatu bari gukoresha ijambo ry'Imana ariko utarasomye, wagira neza ngo ibyo bari kuvuga nibyo, kandi bari gukoresha ijambo ry'Imana. Wagira ngo ibyo bene data, wagira ngo ibyo bari gusoma, ibyo bari kukubwira nibyo. Ariko iyo wasomye unamenya icyo Imana yavuganye nawe n'icyo itavuganye nawe. Haleluya. Ntabwo ndi kuza hano ngo mbabwire ngo nuko nasomye cyane. Oya, nanagutangariza ko mu bitabo bya Bibiliya hari bimwe ntanazi. Haleluya. Hari na bimwe ntanazi bene data. Ariko ndaharanira kugira ngo Imana inyigishe, mbashe kubishyira mu bikorwa, mbashe kubyandika ku mutima wanjye, kugira ngo ya minsi niza nanjye nzagira icyo mvugana nabo. Haleluya. Bene data rero, ube maso kandi ugire amatwi yo kumva.
ngo dore mbibabwiye bitaraba imana ikubwiye bitari byaba kugira ngo nibiba muri iyo minsi uzamenye kubyitwaramo nuko niba babwira bati dore ari mu butayu ntimuzajeyo cyangwa bati dore ari mu nkambi ari mu kirambi ntimuzabyemere ngo nuko niba babwira bati dore ari mu butayu ntimuzajeyo cyangwa bati dore ari mu kirambi ntimuzabyemere haleluya mbese ahantu hose uko hameze kose niba babwira ngo Yesu ni hari umwana w'Imana ni hari cyangwa si Imana ni hiri mu butayu yashobora kukubwira ati yagiye mu Rwanda ni hari mu Rwanda shobora kukubwira ari hano muri Amerika niho yibereye bene data ibyo ntuzabyemere Imana irakwihanangiriza kutazabyemera kuko ibyo bintu bizaba ari ibinyoma 26 ngo na 7 haravuga ngo kuko nkuko umurabyo urabiriza iburasirazuba ukabonekera iburengerazuba niko no kuza kumwami w'umuntu kuzaba haleluya ngo kuko nkuko umurabyo urabiriza iburasirazuba ukabonekera aho rirengera niko no kuza kumwana w'umuntu kuzaba Wumvishije uko bizagenda? Okay, uraba wumva. Aho intumbi iri hose niho inkongoro ziteranira. Aho intumbi iri hose niho inkongoro zigira gute ziteranira. Ariko hanyuma y'umubabaro ho muri iyo minsi, uwo mwanya izuba rizijima, umva hano hantu uhumve wongera uhasome uhumve aravuga ngo ariko hanyuma y'umubabaro mu gihe cyaje imibabaro izabirangiye wende izabigabanutse aravuze ngo ariko hanyuma y'umubabaro muri iyo minsi uwo mwanya izuba rizijima kwa kundi ubona izuba ari kumanywa ukamenya ngo bwake icyo gerizijima haleluya ngo rizijima n'ukwezi ntikuzava umwezi wako Kwa kundi ugenda hanze ari nijoro ukareba wowe ukaba wareba mugenzi wawe ukaburebana na mugenzi wawe ukareba umwana wawe umutware wawe bene data icyo gihe ntago uri ya mweru w'ukwezi uzaba wahindutse ntago uzabasha kureba nkuko byari bisanzwe ngo ntikuzava umwezi wako n'inyenyeri zizagwa ziva mu ijuru Nimbaraga zo mwijuru zizanyeganyega. Haleluya. Ngo ninyenyeri zizava mwijuru zigwa hano hehe hano kwisi. Bene data cyo giye nubimenya uzabyibuke, cyo giye nubimenya ndagutagariza kwicyo gihe ibyo bizaba biduteguza kugaruka kwa Yesu. Haleluya. Ariko nshuti yanjye aravuga ngo Nimbaraga zo mwijuru zizanyeganyega. Haleluya. Nimbaraga zo mwijuru zizanyeganyega. Zizanyeganyega bene data. Haleluya. Cyo giye bizaba ari ibintu bidasanzwe mube maso. Ubwo nibwo ikimenyetso cy'umwana w'umuntu kizabonekera mwijuru n'amoko yose yo mwisi nibwo azaboroga. Cyo gihe azaba umuboroga udasanzwe abonye umwana w'umuntu aje kubica ibyo mu ijuru afite ubushobozi n'ubwiza bwinshi haleluya afite ubushobozi n'ubwiza bwinshi niho icyo gihe ibyo bintu byose bizaba cyo gihe niho tuzareba uwo twategereje haleluya azatumisha abamarayika be ijwi rirenga n'impanda Bateranye intore ze mu birere bine uhereye impera y'ijuru ukageza yindi mpera yaryo. Bene data ndabatangariza ko icyo gihe azabagarutse nta muntu uzavuga ati mana mbabarira kubyaha nakoze. Oya, this is your opportunity. This is your moment. Aka ni akanya kawe. Ni isegondi yugize kuvuga ujye uyibara nk'aho ari special. Nubona bwakeye ubifate nkaho biri special. Haleluya. Kubera ko bene data muri icyo gihe umwami Yesu uzabagarutse ntabwo ari cyo gihe uzasabira imbabazi. Ntabwo ari cyo gihe cyo kwihana bene data. Bizaba birangiye. Reka tugende mu byahishuwe
Kadusome mu byahishuwe ihangane navuze menshi ariko navuza ingenzi. Haleluya. Reka dusome mu byahishuwe igice cya 22 umurongo wa 11 umurongo wa 11 kugeza kugeza umurongo wa 16. Reka dusome mu izina rya Yesu ni byahishuwe igice cya 22 umurongo wa 11 kugeza kuri 16. We are going to read in Revelation 22, chapter 22, verse 11 to 16. For somebody who don't speak in my language, thank you so much. Reka dusome, haravuga ngo ukiranirwa agumye akiranirwe. Uwanduye mu mutima agumye yandure. Umukiranutsi agumye akiranuka na akiranuke wera agumye yezwe. Dore ndaza vuba nzanye ingororano kugira ngo ngororere umuntu wese ibikwiye ibyo yakoze. Ndi Alpha na Omega, uwa mbere n'uwa nyuma, itangiriro n'iherezo. Reka tube turekeye. Haravuze ngo ukiranirwa agumye akiranirwe, uwanduye mu mutima agumye yandure, umukiranutse aguma akiranuke, uwera agumye yezwe. Ngo dore ndaza vuba nzanye ingororano kugira ngo ngororere umuntu wese ibikwiye ibyo yakoze. Ndi Alpha na Omega, uwa mbere n'uwa nyuma, n'itangiriro n'iherezo. Bene data, ubu ngubu ufite amahirwe yo kwihana, ariko ntabwo uzi ngejo bizaba bimeze gute. Bagenzi bawe bari gupfa, ariko wowe ukabifata nka joke. Kandi wowe usigaye hano ku isi, n'uwo ari ukwiye kubifata serious. Wa gutwara akakugeza aho rahaha aho bari abantu baba bari, bene data ndagutangariza nubwo abantu bose bapfa maze rero bakandikaho ngo rest in peace, umva uzikari igitutsi kibi buriya ngo rest in peace, uruhuke mu mahoro. Nyamara muri babandi bapfuye arabo batari kuruhuka mu mahoro, ariko twamara gupfa mukandikaho ngo rest in peace, ntaga abantu bose ariko baza resting in peace. Hara bamwe bazagenda bagiye kubabazwa, hari nabandi bazaba bategereje ku rest in peace. Haleluya bene data. Ariko nchuti yanjye, jambo ry'Imana riravuga ngo Imana nigaruka ngizazura bapfuye. Rero bapfuye izabazura, reka bakiriho ntago izabazura. Haleluya. Abantu ihamagara bayihamagara intama zayo, izakoreye Imana, zikumvira Imana, zikarega icyaha n'igisa nacyo bene data, nibo bazakira ubwiza bw'Imana, nibo bazabona Imana. Haleluya. Wa munezero Imana ivuga ko izahereza abana bayo, ntago izahereza umunyabyaha. Oya, rero muri iki gihe na mahirwe ugiriye yo kuvuga ngo wiyeze ku gatono ku kanini. Haleluya. Nanjye niyeze ku gatono ku kanini. Turacyafite amahirwe, turacyafite opportunity. Mugihe batari bandikaho rira jambo ngo rest in peace, please, the moment usigaje ntabwo uyizi. Aka kanya nshobora kuba ndi kubabwiriza, ariko mu kanya gato kumva ngo murisa birarangiye cyangwa se mugisha birarangiye. Haleluya. Ntaguzi isaha, ntaguzi tariki, ntaguzi umunsi, ntanuguzi segonde nzapfiraho cyangwa uzapfiraho. Rero birasaba ngo anytime be ready. Haleluya. Buri gihe cyose ube ready. Because God said that, God, the Bible tells us we don't know when Jesus is coming. But these verses in Matthew chapter 24, it tells us to be ready. So be ready. Ihangane ube ready. Maybe wakoze ibyaha bene data. Maybe you doing so many sin. But God tell you to be ready. Before he coming, he want us to be ready. Hallelujah. He want us to be ready. Are you ready? Are you ready? Bene data, uri ready? Uriteguye kugira ngo Imana ize isange witeguye, cyangwa uracyari mu bintu bidafite akamaro? Reka nkubwire, ijambo ry'Imana ravuga ngo ubutunzi bwose, iby'isi byose, iby'ijuru ni Imana ibifite hehe mu kiganza. So, niba Imana ibifite mu kiganza,
nta kintu Imana yakwima uyemereye. Wowe seruka gusa, uve muri ubwo busambanyi, uve muri ubwo bujuru, uve muri ibyo by'ibiyobyabwenge bene data, inzoga, ibiki byose. Ko wita kunegura bagenzi bawe, uko wita kose Imana izakugirira neza. Haleluya, Imana izakugirira neza. Kandi hano 12 avuga ngo dore ndaza vuba ngo nzanye ingororano kugira ngo ngororere umuntu wese ibikwiye ibyo yakoze. Ndi Alpha na Omega, wa mbere n'uwa nyuma, itangiriro n'iherezo. Ngo hahirwa bamesera ibishura byabo. Haleluya, ngo kugira ngo bemerwe kwegera cya giti cy'ubugingo kandi banyure muri rwa rurembo, binjire muri rwa rurembo. Haleluya, tugomba kumesa ibishura byacu. Imitima bene data, tugomba kuyeza bene data. Nyemerera ugendane n'Uwiteka, emerera Yesu aze agufata akaboko. Mujyane bene data, iby'isi bizashira, ababazwa, ariko abana b'Imana bazahorana umunezero udashira. Nyemerera, ufite amahirwe yo kwihana, ufite amahirwe yo kwemera Yesu nk'umwami n'umukiza. Nyemerera nawe ntuzabe muri babandi basha, nyemerera ntuzabe muri babandi barimbuka bene data. Nyemerera na dufate akaboko Yesu tumukomeze, twiduhinduke ku gato no ku kanini. Asigaye Uwiteka naza azasange tugize gute, twiteguye. Kuri 16 haravuga ngo, bambe 15 haravuga ngo hanze hazaba imbwa n'abarozi n'abasambanyi n'abicanyi. Haleluya, ngo n'abasenga ibishushanyo, ngo n'umuntu wese ukunda kubesha akabikora. Haleluya, mwumve no murongo wa 17 haravuga ngo hanze hazaba imbwa n'abarozi n'abasambanyi, hanze hazaba imbwa n'abarozi n'abasambanyi n'abicanyi n'abasenga ibishushanyo, n'umuntu wese ukunda kubesha akabikora. Aba bantu basenga ibishushanyo barahari, abasambanyi barahari, abarozi barahari, n'izo mbwa zirahari. Bene data, ntago ntukanye n'ijambo ry'Imana ribivuze, ngo birahari kandi birasamye. Haleluya, birasamye kugira ngo biguconcomere. Niba uzi kusenga igishushanyo mu rusengero rwanyu, ukaba uzi kusenga ikintu cyitwa ngo ni ikigirwamana, ibyo byose ugomba kubikuraho. Kubura ujye guta muri trash, kuko ibyo ngibyo ntabwo ari iby'Imana. Imana yacu iravuga, hari ijambo ry'Imana rivuga muri Bibiliya ngo basenga ibishushanyo, ngo nyamara ibyo ntabwo bigira amaso, ntibagira amatwi, mbese ntibyumva. Ariko njyewe ndagutangariza yuko Imana yacu iravuga. Nimba ubishaka uzaze nguhereze ubuhamya. Haleluya, nimba ubishaka uzaze nguhereze ubuhamya. Ariko Imana yacu iravuga, Imana yacu irakora, Imana yacu yita kubakunda, kuko ijambo ry'Imana riravuga ngo abankunda ndabakunda, abanshakana umwete wose bazambona. Niba wemeye kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza, nyemerera bene data, ugendane n'Imana. Umurongo wa 16 uravuga ngo njyewe Yesu ntumye marayika wanjye guhamiriza mwebwe ibyo kubw'amatorero. Ninjye gishyitsi cya Dawidi n'umuzukuruza we, kandi ninjye nyenyeri yaka yo mu ruturuturu. Mwakira ijambo ry'Imana. Naho ngaho mesaje nabateguriye bene data, kuko hari yindi mu byashuwe igice cya 14 umurongo igice cya 14 bene data nicyo twari dushaka gusoma, ariko icyo gice kindi nzakizana. Haleluya, nzakizana bene data. Ariko mesaje Imana yarishaka kubagezaho
ibagejejeho. Haleluya, ibagejejeho. Niba rero wemeye kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza, niba wemeye kureka ubwo busambanyi, niba wemeye kureka ubwo bujura, niba wemeye kunegura, kureka kunegura abandi, niba wemeye kuva mu bintu bidahesheje Imana agaciro, niba wemeye kureka inzoga bene data, niba wemeye kureka itabi bene data, niba wemeye kureka ikintu cyari cyo cyose bene data kidahesheje Imana agaciro. Birashobora kuba biri ku mubiri wawe, birashobora kuba biri mu mutima wawe, cuti Imana ukabubona ko kitanejeje Imana, gerageza ugikureho. Niba ubyemeye rero reka dusenge. Data wera Mana yacu, Mana idukunda, nongeye kugushima, nongeye kuguhimbaza. Mana ndagushimira yuko nasamye bari wowe wivugira. Uwiteka hagwa icyubahiro mu isi no mu ijuru, abatakuzi bakumenye. Ngaho Mana nkweretse bano bantu bashaka kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza, bashaka kureka ibyaha byabananiye. Data wera ndagusabye Mana udusange twese uko turi hano data, utweze udutunganye nyagora ku ngoma, uduhereze imbaraga, utwongere imbaraga zo kunesha icyaha n'igisa nacyo data. Ibyaha bitunukire nk'uko umwanda wo muri bathroom unuka mu izina rya o Yesu Kristo. Imbaraga zawe zigaragare. Uwiteka nyagora ku ngoma, Mana igira neza, Mana yikubahwa. Nongeye kuza imbere y'amaso yawe data, waravuze ngo wange icyaha ariko ntiwange umunyabyaha. Twongeye kuza imbere yacu, imbere yawe nk'abanyabyaha data. Turagusabye Mana utweze udutunganye, turagusabye Mana utubabare kukahana agaha gato na kanini data, turagusabye Mana utubabare kunegura abandi, turagusabye Mana utubabarire ubusambanyi, turagusabye Mana utubabarire ubujura, turagusabye Uwiteka utubabare kunywa inzoga, turagusabye Mana Uwiteka ngo utubabarire ibyaha byose. Mana ibyo twakoze byose ntibyagushimisha. Tuje imbere y'amaso yawe ngo udutunganye, tuje imbere y'amaso yawe ngo utubabarire data. Turifuza kuzaboneka mu bwami bwawe, turifuza kuzicarana nawe tukaguhobera mu izina ryawe Yesu Kristo. Uwiteka nkweretse na ba bahanuzi b'ibinyoma, Uwiteka bashaka kwangiriza ubwoko bwawe, ndagusabye Mana ubahindure mu izina ryawe Yesu Kristo. Bamenye ko igihe kirangiye data wera, uwera akaza Mana, uwera akagumya kera, uwanduye akagumya kera, akandura mu izina ryawe Yesu Kristo. Turagusabye ubeze kugira Mana nuza nabo bazagusangire nitwe bishimye. Ngaho Mwami komeza ubane natwe muri byose, tubigusabye tubyizeye kandi twizeye kuri Imana ishobora byose, ni mu izina ryawe Yesu Kristo, amen. Uwiteka bagire neza, ariko sinabura ntabwo nabura gusengera abarwayi. Hari abarwayi baba bankurikiranye bene data, ntabwo nabura kubasengera. Reka dusenge. Data wera Mana yacu, Mana idukunda, nkweretse n'abarwayi data wera, abarwayi bose bemeye kunkurikiranya gora ku ngoma, bakumva ijambo ryawe data wera, bakumva icyo wanshize ku mutima Mana. Ndagusabye Mana usanga abarwayi aho barwariye, haba mu bitaro data, haba mu rugendo nyagora ku ngoma, haba mu ngo zawe data, haba baho murese bari ku muhanda nyagora ku ngoma. Ndagusabye Mana ubasanga ubakize data. Uri Imana ishobora byose Mana, uri Imana yavanye Shadrake, Meshake na Abedenego mu muriro, uri Imana yavanye mu rwobo rwa mu rwobo Danieli yararimo data, intare zishonje ariko ntizamucocomera data. Turaguhamagaje muri aka kanya, ya Mana yazuye kagakobwa kayayo, ya Mana yirukanye abadayimoni data wera, amadayimoni akava mu muntu data, ya Mana yakijije Lazaro amaze iminsi ine mumva data, akamukiza kongera akabaho, akamwongera iminsi yo kubaho. Ndaguhamagaje muri aka kanya, genda ukoze ikiganza cyawe, genda ubakoreho data wera. Ngiye kubwanjye ntacyo nabamarira papa, ariko ndagusabye Mana ugende ubakize mu izina ryawe Yesu Kristo. Hari abarwaye indwara zitaboneka mu byuma by'Abanyamerika, hari abarwaye indwara zidashobora kuboneka mu mubiri, ariko bababaye data wera. Ndagusabye Mana ubasanga ubahindure, ndagusabye Mana ubasanga ubakize mu izina ryawe Yesu Kristo. Nkweretse Mana ababyeyi data wera badafite urubyaro ariko bashaka urubyaro, ndagusabye Mana ugende ukore kunda data. Birababaza kugushaka ariko ntubone urubyaro Mana, birababaza data wera. Ndagusabye Mana ubasange data, ubwo bemeye kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza, ugende ubahindure
ubahindurira ubuzima data wera, ubahereze impano waduhaye, ubahereze hungu na koga mu izina ryawe Yesu Kristo, imbaraga zawe zigaragara ubwiza bwawe ubaho data, nabo nibabona ubasubije mana bazagushime, ngaho nkweretse imfubyi n'abapfakazi data wera, urabazi mana, abagiye ku muhanda bagatega bagabo data, kugira ngo babone icyo bagaburira bene nyina cyangwa se bakuru babo, ndagusabye mana ubasange ubakure ku muhanda mu izina ryawe Yesu Kristo, ubababarire kiriya cyaha data wera, ubeze ubatunganye mana, nkweretse mana aho barererwa hose data wera, hari ababuze ibiryo mana, hari ababuze imyambaro data, hari abagushatse dutamutanga bugingo bageraho babivamo, ariko ndagusabye mana ugende ubambike, nibakabura icyo kurya nibakabura icyo kunywa, ibiruta byose mana uzabahereza agakiza katavangiwe, ubahereza amahoro yo mu mutima mu izina ryawe Yesu Kristo, nkweretse abapfakazi mana urabazi data, ndagusabye mana ubasange nyagora ku ngoma, ubakureho igisuzuguro ushireho igikundi ushireho igitinyiro mu izina ryawe Yesu Kristo, abagabo basigaye mu isi mana nibakabavogere data, kuko waravuze ngo uri umugabo w'abapfakazi ukabase w'imfubyi, mana ndagusabye nabo ubasange ubagire neza papa, ngaho iteka nkweretse buri wese wankurikiranye, buri wese wumva ijambo ryawe, buri wese ugiye guhinduka, buri wese ugiye gufata umwanzuro mana, umusange umwegere umugire neza mana, bankurikiranye data wera, nibakabura icyo kurya nibakabura icyo kunywa, ibibazo byose ugenda ubikemure mu izina ryawe Yesu Kristo, ingo ziri gusenyuka uyu munsi data wera, ubahereze kwihanganira na nyagora ku ngoma, kugira ngo nuza tuza gusangire twishimye, ngaho iteka nyemerera data wera, nahe babane nawe nanjye ngendane nawe mana, mbigusabye mbyize kandi nize kuri Imana ishobora byose ni mu izina ryawe Yesu Kristo, amen, haleluya. Bene data, niyo magambo Imana yanshyize ku mutima, ntago ndagabanya nta nubwo ndongera, ariko nshuti yanjye niba uri kunyumva, gerageza uhinduke, gerageza usabane n'Imana, Imana itanga umunezero aho utabona abana b'abantu baguhereza umunezero, Imana irabishoboye, Imana yaguhereza urubyaro wabuze wiyemereye ukicisha bugufi ukava mu cyaha n'igisa nacyo, abadakora ibyaha bakagumya bagasenga, dusenga Imana yumva kandi ikora, nubwo itarasubiza wibuke yuko yasubize Sara afite imyaka 40, ariko bitewe nuko yavuze ati umva uzaba nyina w'amahanga, amahanga ijambo Imana ivuga ntago rihera, niba waravuganye n'Imana ujye ugenda ushikamye, wirengagize barabagutera amabuye bene data, wirengagize bape nini nyuma yawe, ukurikira uwiteka Imana yawe, Imana izakugirira neza. Imana rero ibane namwe, nubakunda mama Estera cyangwa se mama Isabella, Imana ibane namwe kandi ibahereze umugisha, mwakoze kunkurikira. Ikindi gihe Imana nimpereza message, ntabwo nzatinya kuza, turi mu rugendo rugana mu ijuru, kandi buri wese agomba kwiyeza ku gatono ku kanini, kubera ko bene data n'aka makeup wisiga katuma utabona ubwami bw'ijuru, kandi ari aka makeup, wenda wagiye mu rusengero urabwiriza ukora ibintu bigiye bitandukanye, ariko wenda ibaze kuba umusatsi ugucumuje cyangwa se kaka makeup kandi wiyongera ako wavuye mu nda ya mama wawe, ntayo bene data, nubundi buhamya ntakagusize, ariko wagera ku isi Satani akakwereka yuko Imana njye ukuntu yanyeretse ku bantu bisiga makeup w'ikizi, nanjye narabikoraga, nakoraga ibyo bene data nabikunda, amavuta yo kwitukuza bene data ku bantu bitukuza, simbacira urubanza, nago ndi wo guca urubanza, ariko bene data iki Imana yabimbwiyeho, yambwiye yuko iyo ufata makeup ukisiga mu maso, haleluya, iyo ufata makeup ukisiga mu maso, ugafata ya misatsi itari yawe, ugusokozi yawe nta kibazo, ugafata ya misatsi itari yawe ukayongera ku mutwe wawe, yarambwiye ugafata ya mavuta yitukuza ugahindura uruhu, niba wari ufite urukaruka b'inzobe, bene data ibyo ni uguhinyuza Satani, ni uguhinyuza Imana.
ya shusha Imana yaguhaye urimo kuyangiriza bene data, urimo kuyangiriza. Rero ufashe nakanya nawe ukabyiga ukabitekereza ukavuga ati siko navuye mu nda ya mama, nari nambaye ubusa, nta makeup, nta tiro yari ndiho, nta ka lipstick kari kandiho, nta misatsi, bamwe bavukanye nta n'imisatsi, abandi bavukana imisatsi. Ariko bene data, nubwo uwari ufite umusatsi ntago yavutse yavuye mu nda ya nyina asutswe, ntabwo byari bihari. Rero bene data, kandi biravuga ngo umubiri wacu ni urusengero, ni insengero z'Uwiteka. Birashoboka ko wantera amabuye, ntabwo simhangayike kweri. Birashoboka ko wantuka, birashoboka ko wambwira nabi. Bene data, nanjye bagendaga babimbwira ko ngomba kubivaho, ariko byari byarananiye. Ariko Uwiteka Imana arabinshoboza. Ikiruta byose, Imana irashaka umutima, nk'uko abantu babivuga ngo Imana irashaka umutima. Yego, niko ijambo ry'Imana ribivuga. Ariko bene data, mumenye ko turi inzandiko zisomwa na benshi. Rero niba uri umwana w'Imana, ukaba wumva ubu butumwa, ukaba unyumva bene data, wagerageza uvuga ijambo ry'Imana bagafashwa, wambara neza bagafashwa. Ariko bareba iyo misatsi, bareba mu maso hawe, bareba ukuntu uruhu. Maze rero Satani azi no kudutamaza, yamara kudutamaza tukisigaye amavuta yitukuza, wajya kubona ukabona intoki nka hano, reka data zarahindutse ni umukara, mu maso ni umuzungu, ni inzobe. Ariko mata kuntuza ku ntoki ugasanga ni umukara. Bene data, icyo ni ikintu nyamara Imana yaraguhaye ahantu hasa hose hameze neza. Rero ni icyo kintu ugomba gutekerezaho nawe, kubera ko ibyo bintu bishobora kugucumuza. Nyamara waravugiye Imana, nyamara warabwirije, nyamara waragiye amahanga yose ubwiriza ubutumwa, ariko ako kantu konyine kakakubuza ijuru. Rero niba uri kunyumva, wafata umwanzuro nk'uwo nafashe, cyangwa ugafata umwanzuro wawe. Ni amahitamo yawe, ntabwo nguciriye urubanza, nta n'uwo nciriye urubanza. Ariko bene data, wowe uri kunyumva, ukaba uri umukozi w'Imana, ukaba uri umwana w'Imana, byaba byiza uhinduye n'ako kantu kagusigayeho. Haleluya. Kugira ngo nugera hahandi aho Yesu azaba agiye kukureba, Satani atazahahinguka ngo avuge ati oye, yego yaragukoreye, yego yavuze ijambo ry'Imana, yego yakoze iki, ariko afite igisuko mu mutwe, cyangwa si afite makeup, afite lipstick, cyangwa si yambaye akajipo kagufiya. Bene data, muzarebe nibyo. Imana ibagire neza. Nubakunda mama Estella, I love you guys, I love you, I love you so much. So tuzagaruka tubivugaho. Bene data, Imana ibahereze umugisha kandi ibambike imbaraga. Ni mama Estella, ubakunda, bye bye.